nisabagira intego y'abamarayika bo mu ijuru. Ibyo byegera by'Imana ngaho nibisagabagire, maze ubutsinzi bw'umwami w'ikirangirire buvugirizwa impanda z'ubucungurambagaga. Isi yose nayo nihimbarwe, kuko yakeshejwe ni muri zita. Asani Yezu nabane na hamwe awe kandi muhorane, imitima yacu ni ugukira iby'ijuru tuyerekeje kuri nyagasani. Dushimire nyagasani iyi magana yacu, birakwiye kandi biratunganye. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, kurukundo rw'umutima wacu wose, kimwe n'ubuyoboke bw'amajwi yacu, byamamaza Imana itagaragara kandi ishobora byose, n'umwana wayo w'ikinege Yezu Kristu umwami wacu. We watwishyuriye kwa suora wite kumwenda wa Adamu, agahanaguza amaraso ye matagatifu bw'ubuki bwe buturuka ku cyaha cy'inkomoko. Ngibireri ibirori bya Pasika bitambirwamo ya ntama nyagakuri, maze amaraso yayo agatagatifu zingo z'abayoboke bawe. Ngiri irya joro wagobotse mu bwambere abakurambere bacu, abana ba Israeli ukabavana mu Misiri, ukabambutsa inyanja y'umutuku, uhabashakiye inzira yumutse. Muri iri joro rero ni umwijima w'ibyaha watamuruwe n'ikezezi kinyihingiye urumuri.
iri joro niryubu ngubu riko muri ngabira bemera Kristu kwisi hose bitandukanyije n'ingeso mbi zisi n'umwijima w'ibyaha maze rikababumbira mu butungane iri joro niryo Kristu yazutsemo avikuzima rumutsinzi amaze gucagaguri ingogo y'izurupfu koko rero kuvuka ntacyo biba byaratumahariye iyo tutagira amahirwe yo gucungurwa mbega imbabazi z'urukundo dukunda ngo zirabaha kagatangaza mbega urukundo rutagira urugero rugeza nawe utanga umwana wawe ngo azacungura abagacagakara mbega icyaha cy'Adamungura bahangombwa wowe wagombye guhanagurwa n'urupfu rwa Kristu mbega icyaha gihire cyo cyagombye guhagurutsa umucunguzi nk'uwo kandi waba kagatangaza mbega ijoro riyeri ry'ukuri koko ryo ryashoboye kumenya ryonyine igihe n'isaha Kristu yazutse akavaga mu bapfuye iri joro niryo ryanditsweho ngo joro rizamurika nk'amanywa ijoro rizambera urumuri mu byishimo byanjye ubutungane rero bw'iri joro buhashya ubugizi bwa nabi buhagira ibicumuro bugasubiza ubuziranenge abacumuye bugasubiza ibyishimo bafite agahinda bugaragatse embi nzahangano bugatera ubwumvikane bukagushubukana bw'ingoma zose z'isi nuko rero dawe nyiri ubutagatifu ugirira ubuntu tugukesha muri iri joro maze wakira uturori gusingiza kiriziya ntagatifu iguhereje kuri uyu mugoroba ibigirishije abagaragu bawe rikaba rishushanywa n'iritara ryakozwe mu bishagashagara by'inzuki ndetse tuzikiye inkingi y'umuriro yivuga niyo muriro wakushashagira kuba hagayimagana nubwo urwo rumuri rushobora gukongezwaho na benshi ntabwo rwigera rugabanurwa ni muri barukongeyejeho kuruora rushyiditswe n'umushongi w'ibishagashara inzuki zagombye gutaraga kure maze umunsi umwe bibyara umubumbe w'iri tara ryaga gagatangaza mbega ijoro ngo riraba rihihirewe koko muri ryo ibyo mu ijuru n'ibyo ku isi byahobeyeranye abantu n'Imana gahungu bumwe turagusabye rero nyagasani ngira itara rya pasika ryeguriwe kuba izina ryawe ryeyura umwijima w'iri joro
kandi rigumye kwakira n'ubudahwema uryakire umubavu w'umuraga neza maze urumuri rwaryo rwibumbire hamwe n'urw'inyenyeri izo mu ijuru inyenyeri yo mu rukeyere yera isange yeru cyakirana ndavuga nanone ya nyenyeri yakira n'iteka ntizime ariwe Yesu Kristo mwana wawe wagazutse akavi kuzima kereye kumurikira imbaga ya muntu we ubaha gategeki itegeka ryose. Amen.